abamisi bacu bahageze abamisi bacu beza abakobwa beza basa neza turabashimira kuri iyi ntambwe mugezeho hanyuma rero ndabasaba gutera intambwe mwigira imbere zibiri zitatu muharure reka mbarure mutere intambwe imwe zibiri zitatu abamisi bacu mubona bose babereye gutsindira ikamba ariko reka mbabwire ko gato reka mbabwire ko intebe ni imwe twazanye aha ni iya misi umwe rukumbi ninde muri mwese ko muyikwiriye hanyuma igisonga cya mbere cya kabiri cyaje rero umwanya ni uwanyu mutubwire amabwiriza agenga abantu mutuze hanyuma media nayo mutubwire ko mwabaye tayari abaza kugarukira ahangaha nimugira ikibazo ntako mutagize nanone n'abari muze kwegukana amakamba ni felicitation n'abandi namwe muza gutaha mu batandatu bataza gukomeza kuri uyu mwanya ariko batandatu baza gukomeza ryaje rero ijambo ni rwawe bana bacu mwarakoze cyane turabashimiye uko mwitwaye kandi mwakoze neza ariko burya iyo abantu bahigana hari abatsinda hari abadatsinda ariko nabo araza kubivuga koordineta anyegere hafi hatsinze abantu batandatu hari Miss Popularity Photogenic Miss Culture igisonga cya gatatu uwa kabiri n'uwa mbere nyine watsinze wicara kuri iriya ntebe akambika ikamba reka nsabe Gaston abimenye uko twabikoze ubwiza bwari ku manota twabariyeho 40 ubwiza gutera neza igihagararo ikindi twashyigiyeho twavuze umushinga wari amanota 20 hanyuma 20 hanyuma amanota yari 40 nuko watsinze rero reka mpe Gaston abitangaze urakoze cyane bagenzi baje uzoza mpamagara azoza ifotoza wenyine amarushanwa ari kamera n'ibihugu by'ibihangange mu mipira n'andi marushanwa bizabivamo bigataha ariko mbabwire ko mutatsinzwe batandatu bacu beza ahubwo mwagerageje uko mukomeye nk'uko mushoboye uburiye uburiye umusizi nk'ukwe ntakataba yagize ntakataba yagize turahera ku wa gatandatu ariwe Miss Photogenic uwozoza avuga azoza atera intambwe aje imbere hanyuma Miss wahize abandi muri Photogenic babwire ko bagendeye ku ntambuko imyambarire ndetse n'amafoto meza akaba ninde ari nyamahirwe ari abashi benshi
Karen. Abasigaye rero dutuze gose mbibutse ko akiri ya ntebe akiriho n'abandi bamisi uwa kabiri hanyuma rero uwa kabiri araba cyangwa se ukurikiye uwa gatandatu ubwo ni uwa gatanu namba 5 ni Miss ariwe Miss Popularity wakunzwe na benshi wakunzwe na benshi kandi benshi bishimiye akaba ari muri aba bose ninde ni Jemima Uwineza abenshi benshi Jemima Uwineza ndasaba media please muza mubererekera ndabona batangiye kuzana amakamba harabaza kutwambikira abanyambiga batse amakamba ni batatu baraza kubambika babiri kuko ari batandatu hanyuma rero tugeze ku wa kane ariwe Miss Culture cyangwa se Miss Umuco ninde muraba ninde werekanye umuco ninde wacanye umuco muraba bose ninde reka babwire kweri Therese Umutesi Miss Umuco uhagarariye umuco ibibazo byinshi z'umuco akaba ariwe wabisubije ntabwo byoroshye ifotoze ntabwo byoroshye dusigaje benshi muraba tugiye ku gisonga cya kabiri cya Miss ninde wabaye igisonga cya kabiri bagenzi cyangwa se Miss wa gatatu bose barabibereye ninde reka subire kuri uru ruhande mbitegere neza tibyoroshye ninde igisonga cya kabiri cyangwa se Fadi wabaye Miss wa gatatu aricyo gisonga cya Miss cya kabiri uwitonze Clementine uwitonze Clementine second run up uwabaye wa kabiri cyangwa se igisonga cya mbere cya Miss uyu ni igisonga cya kabiri igisonga cya mbere cya Miss igisonga cya mbere cya Miss ninde ntabwo byoroshye ariko kandi birakwiye Miss Culture ndabona bamuhaye ikamba rye ndasaba ko isonga cya kabiri yego bahaba bikora neza ba mama bacu second run up dukomeze reka mbabwire ko barimo kubiyabasingiriza ariko araba yambika official kubera yuko ndabona bari gukora ikizima igisonga cya mbere cyangwa se first run up wabisi murege ninde mu basigaye murabona bende ninde audience reka mbabwire ko ari muraba ntabwo byoroshye uwase
ifoto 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 misi mugenzi we akaba aje kumwambika ikamba akaba ari misi environment Nairobi County uyu ni uhagarariye ibidukikije ni misi uhagarariye ibidukikije muri Nairobi amashimeshi cyane Debora papa hoji papa rede samu dodosi niwe dukeshimi bantu b'imana n'ababyeyi be hanyuma misi wacu utuze misi wacu ninde mutuze tumenye ngo misi ninde basanire yatebe n'ururabo basanire yatebe n'amahuwa basanire yatebe basanire yatebe rwose misi ninde muraba basigaye ninde wambara ikamba muraba basigaye intebe rwose nize igisonga cya mbere ndagusaba hagarara aha igisonga cya mbere mwene kuri uru ruhande mwize icya kabiri mwene uru ruhande mu muhagarare ni mwe bisonga ninde wicara kuri iyi ntebe rumvise ninde dutuze ninde bise umurage ishime Somalia, Duma Bisikamba, Davasi, Sinairinga, Afashis Bidabo, Namisi, Australia, Namisi, Australia, Economic. Ababyeyi ba misi cyangwa bamuhagarariye mama we ndamubona reka mukongeretinge congratulation kuri mama we ati ntabwo byoroshye mwarakoze mwarakoze cyane ntabwo byoroshye cyane misi murege turatukorera ababyeyi babafotore hanyuma please audience tugiye gutanga ibihembo tumurambo wicare mutuze dutange ibihembo wicare bamisi mipange neza bamisi reka dusabe ababyeyi bego